Amakuru mfite kuri corona nuko ndi kumva ngo yasubiye ububisi. Byadusubije inyuma, ahubwo impungenge twebwe byadusubije inyuma. Ingamba birashoboka ko zakongerwamo imbaraga kubera icyo cyorezo ndi kumva cyongeye gutera intambwe ndende, aho kugira ngo kijye hasi kiri kuzamuka. Ngewe mfite impungenge kandi mfite n'ubwoba. Nari mfite ubwoba, nari mfite najyaga ngira ngo wenda inaha iwacu muri Rusizi ntayihari. Nkimara kumva ko hari umuntu babonyemo uyifite, nagize impungenge n'ubwoba. Impungenge turazifite kubera yuko urabona Rusizi rero hari mu ntara twumvaga nta kibazo, wenda aho byaba bikomeye ari i Kigali, ariko byageze Rusizi byabaye ikibazo. Turahura nabyo nyine mu bibazo nyine by'ubukene n'abo bashomeri bose, ni ikibazo kirekire. Ubu basuharaye, bibajije uko byagenze, byabayobeye, mbega impungenge bo n'ibibazo birahari. Ubwoba bwa panya abantu bwo ntabwo twabubura, kubera ko panya zicamo fraude, ntabwo buzi uwo muntu aho avuye, zigacamo ndetse n'abagizi ba nabi, sinatinya kubivuga. Ubwo rero izo nzira za panya nasabaga nk'abantu, nk'abayobozi, kuko ahenshi baba bazizi izo panya, ko bazishyiraho abantu bashinzwe umutekano. Abantu bacuruza salisa nabo ni abantu bo kwigwaho, kuko ntawamenya ahantu wenda cyaturutse, ariko nabo bagomba gutangirwa, kuko salisa iyo ziza mu Rwanda wenda wasanga nta n'izihari, zituruka aho muri Congo, nuko nabo bakabakumira. Iyo myenda, inkweto, abenshi turazunguza, nubwo ari uko bazunguza bashobora nose bayikurahe? Ngewe uko mbyumva, numva ndetse twanaguma mu rugo, ariko nibaza se ubundi nituguma mu rugo tuzabaho ute? Ariko dufite ukuntu badutera inkunga tukabona nk'ibyo kurya, twakwicara mu rugo tukahahama, kuko nyine impungenge ntabwo dushobora kuzibura. Dufite impungenge zikomeye cyane, ntabwo twari tubizi ko hari abantu babonetse, twabimenye mu gitondo, ariko nubwo twabimenye ntabwo byari gutuma tutaza mu kazi, ariko turi kubahiriza ingamba badusabye. Turabona byadukomeranye cyane kabisa, nko kumva akarere kacu ka Rusizi kabonetsemo abantu batanu, ni abantu benshi cyane. Dufite impungenge zikomeye cyane, ntabwo zabura, muri make turazifite. Tubona bashyiraho ingamba, bari abantu bajyayo bakabura uburyo bajyayo, kuko abantu bo hari abantu batumva, badashobora kumva ko ibintu bikomeye, ariko tumva bashyiraho izindi ngamba, bagakumira ku byambu, bagashyiraho abasekirite n'abasirikare cyangwa abapolisi, kugira ngo badakomeza gukwirakwiza kiriya cyorezo.